Oya rwose ni ingirakamaro. Ni byiza kwiga uhora hafi iyo utwite kuko ushobora kuyibura ukarwara, ukaremba. Wajya kwa muganga bakagutegeka kuyishaka. Kuyihorana kandi birinda n'umushiha wayitekereza ukamwenyura. Igira akamaro kenshi cyane dore ko hari abavuga ko igabanya ubushyuhe iyo ushyushye cyane, ikongera ubushyuhe iyo ukonje. Nubwo zibamo amoko menshi, zikora kimwe rwose aho ziva zikagera. Ziva inda imwe. Uyibonye itari ku murimo ugira ngo ni nto. Hari n'abayemera gukora gusa. Mu ijoro ikundwa kubi, nawe nagushishikariza kuyifata neza rwose. Ngibyo byiza by'inzitiramubu.